Oh haleluya. Dufite data tukagira grafere witwa Jesus. Nanjye rero naramusuzuguye Satani ndamubwira ati iyo ngeze mu rugo karansekura ariko nanjye navuze Yesu. Ihagurutse umuntu uzi kuvuga kuburya kuvuga ukagira ngo murarara. Tipe yigeza nkubita umujugujugu ariho abatipe bazi kuyirekura. Arabunsekura w'ijambo. Buri kintu cyose umwana wabyeyi yakubera umujugujugu. Kajya ku ishuri kwita papa akagaruka avuga ngo musaza Yesu vie salama vie wakuri umukomyera krete ni magerage umujugujugu kumereye ute. Imijugujugu ishobora guturuka mu bo musengana muririmbana kandi urasabwa kwera izo mbuto. Mwe ntago mubyumva mbanza mwese Imana yarabahaye amazu. Yesu ashimwe. Munyemerere dufatanye dukomere Imana amashyi menshi cyane. Imana iduhana umugisha mwinshi. Ndagira ngo twihuse dufate biradusoma ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana igice ni icya 14 umurongo waho ni wa 5. Twihute tubagire vuba. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana igice ni icya 14 umurongo waho ni wa 5. Twumve icyo Uwiteka avugana natwe mu ijambo ryiwe. Reka dusome igice cya 15 umurongo wa 5 uze guhera ku murongo wa mbere nubona umwanya ugeze ku murongo wa 17. Igice cya 15 umurongo wa 5 haranditse ngo ninjye muzabibu namwe muri amashami. Uguma muri nge nanjye nkaguma muri we uwo niwe wera imbuto nyinshi kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite. Imana idufashe umugisha. Kanongere nsubiremo haranditse ngo ninjye muzabibu namwe muri amashami. Uguma muri nge nanjye nkaguma muri we uwo niwe wera imbuto nyinshi kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite. Imana iduhana umugisha mwinshi. Amen. Reka twongere tuvuge amazina yacu. Ni umuco mwiza w'abaganira ijambo ry'Imana kugira ngo bamenyane nabo bagiye kuganiriza. Nitwa Niyonshuti Theogene. Ndi umugabo mfite madamu n'abana 3, umukobwa umwe n'abahungu 2 kandi n'abana beza basa nasa. N'abana beza basa nasa. Tugiye kubona n'undi wa 4 kandi nawe azaza asa nasa. N'uwo wa 4 nawe azaza asa nasa. Abana bose basa nasa. Abana bose basa nasa. Nubwo wabona ari inzobe asa na nyina ariko hari aho asa na se we utazi. Ikibibi cyo mu mbavu urakizi agisangiye na se. Bivuga rero ngo umwana mu bubasha bw'ishobora byose iri guteranya amagufwa mu nda muri y'amezi 9. Ntago twinginga umwana ngo uzatubabarire use natwe. Ni itegeko uyu mwana se nabo mu muryango avutse abimenye. Kandi natwe umuryango witwa itorero uyu tubarizwamo witwa itorero isoko ibohora. Uyu muryango turimo hano witwa itorero. Umunsi wakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza tukakubatiza ni itegeko nguse ntago tubikwinginga ngo turagusabye gumayo use n'abariyo nyine ariko nibuje ngwino use natwe. Erega Yesu ngo araba yitegereje ejo bundi ngarebye imico yabo n'imigendo. Ndavuga abafarisayo ahita avuga ngo nimwirirwe mwipresenta isonamu. Ese ugeze gogosi ukabona ya mabandi mbese uhita umeze se w'amabandi.
ntago yirirwa yipresenta. Natwe rero iyo turi kuramya, oh haleluya, dufite data tukagira grafere witwa Jesus. Mwakomeye amashyi data wa twese tukamwakira muri iri teraniro ko ntacyo bitwaye. Imana ibamera umugisha mwinshi. Turi umuryango mugari, mfite abasore n'abakobwa twibana twahujwe n'amateka. Nibikunda turabaha ubuhamya, ndi umwe mu bapasiteri bagira ubugugu bw'ubuhamya. Nta bugugu bw'ubuhamya ngira, ndabuvuga kandi reka mbivuge nibwo bikiza. Erega nibwo bikiza. Naka gasura ni Yesu, kandi ne ntuyijijishe ako gasura ninde. Tuganire ku ijambo ry'Imana. Dusomye amagambo dusanze mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana iki gice cya 15 umurongo wa 5. Mbere yuko nkomeze ndagira ngo mbabwire ko iki gitabo cyangwa ivanjiri cyangwa ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana, muhereye ku gice cya 12 kugeza kuri 21, ni amagambo Yesu yavuze mu minsi ye yanyu. Mbese ni kuva ku gice cya 12 muri iki gitabo cya Yohana kugeza ku gice cya 21, ni amagambo Yesu yavuze mu minsi ye ya nyuma arangiza urugendo. Kandi ndagira ngo mbibutse tugarutse mu buzima busanzwe, iyo umusaza yashaje cyangwa umwe mukuru mu muryango iyo yashaje, mu yandi magambo iyo yapfuye, usanga abatabaye bose bo muri famiye iyo bahageze barabaza ngo yashizemo umwuka, umusaza yashaje ari kumwe nandi. Ukagira ngo nukugira ngo bamuhe ngo pole, bamubwire ngo ihangane urupfu waruriyeho rwa muzehe, naho nukugira ngo bamenye ijambo yavuze mu minota ya nyuma. Imana ishimwe rero ko Yesu yagiye avuze. Haleluya! Yesu yagiye avuze, mu magambo yavuze yaravuze ngo nimuguma muri nge nanjye nkaguma muri mwe, nibwo muzabasha kwera imbuto nyinshi, kuko ari ntacyo mwabasha gukora mutamfite. Ngaya magambo nshaka ko tuganira ni ijambo ryitwa imbuto. Kuki Yesu yadusabye imbuto? Natangaye kuki atadusabye ibijumba cyangwa ngo adusaba amashu cyangwa ngo adusabe. Reka mbabwire, Imana ibintu bihenze irabizi. Yararebye iravuga ati aba abantu nanjye ndabasaba ibihenze bisobanutse. Ndagira ngo mbwire ko imbuto zirya bifite. Imbuto zirahenze zirya bifite. Ntago warya imbuto ukirira mu mibare. Gusa warya imbuto ukirira mu mibare. Ikinyomoro kigura 100, pome igura 3.5, igeze kuri 5. Ubwo se ngo nuko muganga yakwandikiye ngo yoza mu nda pome wayirya? Pome ni wayigondera. 5 kaguze pome. Harimo ibishyimbo bya miti. Ibishyimbo bya miti murabizi, bimwe byo mu gace nyine byo muri karitsiye, ibishyimbo bya miti. Ariko haleluya badize, harimo ibishyimbo bya miti by'isambare, hakabamo n'usurobo ya kawunga n'ikimene cy'inyanya. Kimene murakizi, abantu barira mu mibare bose barya ikimene, ababosi barya itomati, ariko ikimene uratigira n'icya 70 kibaho. Ayo ni sekisa ndi kubarira. Tugura agace k'agakoroboyi k'isambare k'amavuta, amakara yo ntiwakwirirwa uyavuga. Iyo wabonye ibiryo ntiwabura amakara, agataburete wagacana cyangwa agasonga bugari. Ubwo rero urumva imbuto zirya bifite, imbuto zirya abakire. Ariko haleluya badize, oya none weho uku kwezi kwa 10 n'ukwa 9 uriye imbuto kanga? Oya kebukureba ukwegereye ntumukoreho umubaze ngo uheruka imbuto ryari shuti.
ntumukoreho ntabwo byemewe. Umubaze ngo uheruka imbuto ryari, nuko kwa Mutangana hafunze si imbuto zitagihari, ahubwo igihe urimo nicyo kutarya iki. Mana rero ntabwo ari kutwaka ibintu bya cyenyenge, ariko haleluya yaratubwiye ngo mu byo nkeneye imbuto, kandi n'abantu nibajya kubamenya bazabamenyera ku mbuto mwera, ntabwo bazabamenyera ku gisirimba, ntabwo bazabamenyera mu gutura, kuko n'abajya kwa Nyabingi bajyana amaturo, bazabamenyera ku mbuto mugira gute mwera. Oh haleluya. Ngaruka ku murongo wa mbere gato, yaravuze ngo ndi umuzabibu w'ukuri kandi data ni nyirawo uwuhingira. Reka mvuga kuri aka kajambo gato kavuga guhingira. Bundi umuntu ahingira icyo yamaze gutera. Jya muri pipinyeri ukagemura igiti ushaka cy'ubwoko bw'imbuto runaka ukagitera. Iyo umaze kugitera nibwo hakurikiraho umurimo witwa guhingira. Bivuga ngo yo guhingira ni urugendo. Iyo uteye igiti ugiterana n'ifumbire mvaruganda cyangwa se y'imborera, bitewe n'inama ushinzwe ubuhinzi mu gace yakugiriye, bitewe n'ubwo butaka ugiye guteramo icyo giti. Hanyuma yo kugitera rero ugaruka kugisura nyuma y'ukwezi kumwe cyangwa abiri, ukareba ko cyafashe. Iyo uhageze hari igihe usanga hari udukoko turi kwangiza icyo giti. Nakoze agisida muri Ihangana, Satani ni umugome, moto yangonze ntanayiteze, ndimo nganira n'umuntu irankubita. Nanjye rero naramusuzuguye Satani, ndamubwira ati nanjye nzakuvuga. Iyo ngeze mu rugo karasekura, ariko nanjye navuze Yesu. Yesu ashimwe. Haleluya haleluya. Mu merekeza tujyane mu murima gutera. Nitumara gutera dukore wa murimo witwa guhingira. Muramerekeje munsi y'urugo ahandi mu rutoki, twagezeyo duteye igiti. Tumaze kugitera tuzakurikizaho umurimo witwa guhingira. Muri uko guhingira hari igihe ugisura nyuma y'ukwezi kumwe ugasanga cyakunze ubutaka kirafata, ariko gikeneye ifumbire mvaruganda. Uragenda ukayigura ukaza ukayishyira, wasubirayo ugasanga naho kigeze gikeneye imiti yo kugitera, kuko hari udukoko twateye muri karitsiye twangiza icyo giti. Nabwo uragenda ukagura umuti, warangiza ukagura n'ipompo ukaza ugatera kuri iki giti. Si n'ibyo gusa, hari n'igihe uhagera ugasanga abana bari gukina ibya papa na mama, bari guca amababi ngo ni amafaranga. Mujya mubabona baciye amababi ngo ni amafaranga, barimo baracyangiza. Uretse n'ibyo, reka mbibutsa abakuru muri mwebwe, muribuka kera mujya kuvoma muvomera mu ndobo cyangwa mu masafuriya? Hari ababyibutse? Warangiza ugaca amababi yo kuvikamo kugira ngo amazi atagenda acubangana. Abakuru barabyibutse. Abo ngabo baciye amababi n'abana bayahinduye amafaranga, barimo barangiza iki giti. Nyiri igiti nawe agera agatanga amafaranga, akaba yaha umusore umwe muri karitsiye ngo genda uncire imbariro uze wubaka urugo kuri iki giti, kugira ngo badakomeza kucyangiza. Uretse n'ibyo ngibyo, hari n'igihe haka izuba rikaka, nyiri gutera cya giti akabona ko iki giti kigiye kwangizwa n'iri zuba, akiyumvamo kazajya avomerera 2-3 ku munsi kugira ngo kitangirika. Ibi byose tuvuze abikora muri rya jambo ryitwa guhingira, agisura buri munsi. Kubera icyo abikora, kucyagura ifumbire, kucyagura umuti, kucyakivomerera, kubera icyo cyubaka uru rugo ngo batacyangiza. Ibyo byose abikora gitegerejeho umusaruro witwa iki? Imbuto. Ikinezeza ni iki rero? Nuko igiti kitabwira nyiri igiti ngo nkeneye iki,
ahubwo nyiri gitaritegereza akamenya ibyo igiti gikeneye. Haleluya! Nyiri gitaritegereza akabona ibyo igiti gikeneye akabikora igiti kitabimusabye. Wahitubaza ngo bugingo bwanjye kari we nyiri giti muri iri jambo, data avomerera ubu bugingo ryari? Ese data ateraho umuti ngo udukoko tutangiza iki giti cyitwa bugingo ryari? Ese data cyubakaho uruzitiro ryari bugingo ngatangizwa n'abantu cyangwa se satani n'abadayimoni? Data bikora ryari? Data bikora igihe uryama ukumva hari indirimbo uri kuririmba muri weho nticike. Data bikora cya gihe agutuma intumwa n'abahanuzi. Hari n'igihe usoma ijambo ukumva rikubanye ryiza rirakuryoheye, uwo mwahura wese wari muganza. Ariko haleluya, n'ubu ngubu waje utabishaka kumva wajya gusura Pacifique cyangwa Clemente ariko wisanga wageze hano ntubyibutse se, ukumva wabanza ugafura twatwenda dore ko wari ubonetse, ariko uzaba uyifura nejo. Erega burya data yari arimo atangatanga ngo arebe ko bugingo yagera hano akumva indirimbo zabariye abajeni. Ariko haleluya, n'ikimenyimenyi ntagutaha nk'uko waje bugingo ari buze kumuvomerera, kandi n'ubu arimo aramuvomerera. Mwanyemereye tukamukomera amashyi ko data wa twese ari uzi ibyo dukeneye. Ko haleluya, data ni uzi ibyo dukeneye. Ni ubizi kanihute musa nk'abamerekeza tujya gutera igiti cyitwa iki voka. Ndayeme ariko voka urayizi? Ubwo ngo nuko ndi w'Ibutare nibyo bibashekeje, nawe urayemera. Reka mbabwire kuntu voka nyemera. Voka nubwo muri iki gihe zirya bifite, ariko biroroshye kuyigabanya famiye. Icyo ashaka kukubwira, ujye wihagararaho buri mezi 3 urya imbuto, urye voka. Guhera ku isamba rigenda izamuka bitewe n'uburyohe, ariko nubwo yaba ari amazi ni voka. Kandi voka kuyigabanya umuryango biroroshye. Iyo unyujije n'icyuma rimwe gutya kabiri hahita havamo ibisate bine. Wakongera ukazengurutseho gutya hahita hazavamo ibisate 8. Icya papa na mama, abana 3, umukozi, mwese mukarya iki? Simba koreye umubare. Musa nk'abamerekeza rero tujya gutera iki giti cyitwa voka. Niturangiza tugikorere bya bindi byose twabonye nyiri giti akorera igiti yateye kugira ngo azabone wa musaruro. Tukivomerere, tucyuhire, tugitere umuti kugira ngo kizere ya voka. Voka zimaze kurabya ziranakomera. Mu mvugo y'akarere haro bavuga ngo zeze cyangwa zakomeye. Hari n'izera rero zigaragaza ibimenyetso byo kwera mu buryo bubiri. Buryo bwa mbere hari itangira igenda iba umutuku agapande kamwe, yose ikazagera ukaba umutuku bakavuga ngo iyi voka zagize gute? Zareze cyangwa zarakomeye. Bundi buryo bwa kabiri hari izera zizaho uduheri. Uduki? Uduheri. Barangiza akavanga izi voka zagize gute? Zarakomeye. Uruhu rw'inyuma rwari icyatsi cyerurutse, ariko kikagiro kikaba icyatsi kijimye. None muse nk'abamerekeza tujye kuzisarura. Tujye kugira gute? Kuzisarura. Njyewe nyiri igiti ntabwo ndi butwara igitebo, simfite abana sinabyaye se ngo batwara igitebo n'umufuka. Nanjye nitwaza agahoro bita gaharuzo. Murakazi agahoro kaba kigonze gutya, muzirika akabari. Muse nk'abankurikira ibyo ndi kuvuga mu birebe mu buryo bw'umwuka, ariko natitegereza.
ndibujye ncunga voka yeze aba ariyo nshitura, nishitura itakare undi ayitora ayishyire mu gitebo. uri gutora ashyira mu gitebo atora ashishikaye, kuko umurimo bakoze voka zareze, bavunitse bahinga, bavunika bahingira voka zareze. Nuriyishitura arashitura ashishikaye, ariko witegereje ahandi voka ivuye harasigaraho igikomere. uko ushitura harasigaraho igikomere. Igiti kibaye ari igitaka cyataka, kikavuga ati iyo wahereye ushitura, kuki utaje gushitura zikiri ibitumbwe, ucunze zikomeye none uze gushitura? Agomba gushitura nyine. Yateyeho umutisi. Hari n'ubundi buryo bwo guhubura imbuto, ukaza ukurira igiti ukagera ku rubuto ushaka akaba ari rwuhubura. Ubu hariho abantu bazi kurira. Hari n'ubundi buryo bwo gusoroma imbuto, akaba yafata umujugujugu akawohereza akawukubitamo, ukagenda ukamanura imbuto ushaka, avoka ushaka, ariko uriya mujugujugu ntabwo umanukana imbuto gusa, ahubwo umanukana n'amashami n'amababi byabyo bikihonda hasi. Hari n'abandi bahanga mu guhubura, ku buryo aturira kavuga ati ninurira nyiri gitarambona, nintera n'umujugujugu uri bucema muri aya mababi n'amashami bisakuze, nyiri gitanyumva. None zivoka ko shaka kuzirya, aya mapera ko shaka kuyarya, yemwe mwabantu mwe ndabigenza gute? Agatangira gutera imibare. Ubu hariho abantu bagira imibare, kavuga ati ndazirya kwigira hino muje. Se ni waririmbye nge ngakoma amashyi, nawe ngwino ufashe. Nubwo kubyina byananiye, kuririmba ntabyo nzi, niwandenganya nanjye nanyweye ryinshi, sinumva nabasha kuririmba. Ujya uririmba ariko nawe ntabwo uzi kubwiriza, ntukampabye rero. Reba uriya abasente ngaratwiryaho, nawe ntabwo uzi kubyina, byawe ni ukuvuza sente. Reba uw'ingoma ukatureba, nawe uvuza ingoma ntujya ukoropa. Ukoropa ubwo nawe ahise yiyemera, nawe ukoropa ntujya utura, urabizi ko nta. Ubwo abatura benshi nabo bariyemeye, nawe ntujya usenga. Ubwo rero ujya unyemera, ndebera ukwegera umubwire ngo ujya unyemera, hari icyo nshoboye udashoboye. Tujye twemerana, ukaduhabye n'ayawe, nawe nturaza. Nawe upfura ibyatsi ntukaduhabye, ntitwagusigaza kuba yafite. Mwibutse neza ko icyiciro urimo ntuzigera wumva tugusoma mu matangazo. Icyiciro uraje turagusigaza mu bazatera amarange, reka da. Neza turagusigaza mu bazakira abashyitsi, nta kintu wazaje, reka da. Ariko nawe icyo ashaka kuvuga, nubwo utasigara mu banyamafaranga, ariko irwaneho wihangira imirimo. Hari imirimo myinshi mu itorero abantu batazi, batanabona, ariko Imana igeraho ikandika. Ariko haleluya, Imana igeraho ikandika. We najyaga ninjira mu iteraniro, umukristo negera akahita akikira ishakoshi, avuga ati ubushize ariho batwaye telefoni tu, akajya ndeba akahita yikikira, kandi ndi umukristo. Najya nzinda asohoka, yagera ku muryango, umuntu masanze akamubera ngo Yesu nashimwe muroko. Ari kumva ko nta kintu cy'abandi njyanye, nkagenda ndi, ariko Imana ikambwira ngo igishuri ryanjye neza mu gihe gikwiriye uzankorera. Muri niba ture nta muntu wamaga gusenga umwaka ugashira undi ugatambuka, nta muntu umwaye umwanya wo gusenga, kandi nicara ku ntebe y'imbere, bakazenguruka basenga, bakazongera bagatangira, narasenga umwaka ugashira. Ndebye rero ko nawe uzigera amara inyezo
gusenga erega no gusenga nirinyuze kuko akarinye ko gusenga yo watangiye gusenga wazamutse mu ntera Yesu aba yatangiye kubivivu ariko haleluya badize nase kumaza imyaka ine twebwe guhamagare ngo uzusenge cyakoze nawe ugeze mu butayu urarikotsora kirwana gumaho ngaho nyine nase ngume hano njyenyine ariko haleluya mbonye yuko ntawe uzagira icyo ambwira ngo ngire icyo nkora nibwo nihangiye umurimo nkajya nzinduka nkatoragura udupapuro bataye mu rusengero twa biswi tw'abana n'uduki nkajya kutujugunya ndavuga ati Imana nzajya nirwanaho kuri utu naradutoragura ukagira ngo urusengero barukorotye nkadutoragura nkajya kutujugunya bakajya gutangiza niba ture saa 10 namaze kudutoragura umunsi umwe nturekuye ntujugunya natujugunyaga muri fuberi numvijwe Imana impamagara mu izina ry'irisirino ndaryumva ndeba pfa na ruguru ko ari umamagaye mbona nawe nongera numva Imana iramamagaye mu izina ry'irisirino Imana iratuziza n'amazina y'amasino numvijwe rivuga ngo babu we ndaryitaba ndakebuka numvijwe rimbwira ngo nuwo murimo ukora wo gutoragura udupapuro nawo ndawandika oh haleluya Mana ishimwe karakanyuze aho natoragura udupapuro ubu niho nayoburaga ndi pasiteri ndi umuyobozi w'iryo torero narimurwa ngo njyama Bwana wishakira icyo ukora ariko haleluya urabona uko bavuga ngo dukoma amashyi ukakoma umeze nk'urwaye mu ntoki ujye uyakoma nicyo ushoboye yigeze abubwitange wacu ariko nari mfite amashyi iyo abantu bari kwitanga rero iyo bikiri mu bihumbi 100 200 300 amashyi aba akiri menshi 500 papa miliyoni papa umuntu wese akoma amashyi senkani batangiye papa mwicumi wona amashyi n'abitanga imibyizi ira kuzavoma amazi ntawe bagikoma amashyi haleluya uko bitanga gakoma amashyi noneho nza kugera rero n'abitanga ubuyede nabwo mbese urusengero rwose ku buryo narakomaga amashyi n'uwicaye hari agahindukira kande barinze barangiza kwitanga bagisengera abantu mbese bitanze nanjye ngikoma amashyi mfukamye nijoro ahantu twe tugiye gusengera Imana irambwira ngo mwana wanjye watanze miliyoni n'ibihumbi 500 nawe ari amashyi watanze nayabonye nk'uwatanze miliyoni n'ibihumbi nugera mu nzu y'Imana ujye wirwana haleluya badisi kisubire kuri cya giti ako murabona iki giti kitarakuzera cyashimye ubutaka kabisa ni igiti cyo mu mvura iringaniye
ariko iki giti tugitere mu kimotari nimurakirebayo ariko haleluya badise iki giti tugenda tugitere muri gato muri cyane ngo muri yora iki giti tugitere kuri sako cyangwa kuri beka gikora kuri gishe igiti kigitere yababa we isoko ry'imyenda kwa Mutanga iki giti murakireba iki giti tugitere muri famiye kiba kwa Nyirarume ariko haleluya badise mumerekeze mu iki giti tugenda tugitere kwa sawa murakibona kandi kirasabwa kwera za mbuto izi mbuto rero twe ntago twera avoka twe ntago twera amapera twe ntago twera ibinyomora imbuto twera zanditse mu Bagalatiya 5:22 imbuto z'umwuka ni imbuto 9 urukundo ibyishimo amahoro kugwa neza gukiranuka izi mbuto zose tugomba kuzera kandi zirashishe we hariho rero uvuga ngo ninurira nyir'igitarambone n'intera umujugujugu uracamo mu babi n'amashami biga aranyumva nizi mbuto ndasirya gute yarangiza kanyeganyeza zigahubuka genda wica ganasojeje hariyo utuye hariyo uba muri kakazi muri bwa bushomeri bwawe muri ba bantu rero muri wa muryango wawe ari we abahanze amaso urasabwa kwera imbuto ubishaka utabishaka ndara abahanga mu kuzima tera imijugujugu umujugujugu w'amagambo urawuzi umuntu arakuvuga ukagira ngo umunsi wavukaga yakwisize rero abantu bavuga ukagira ngo bafite vuvuzera kandi reka nkwibutse n'akandi nakukumve ntagaraho nagamije kwinjira ariko uhumve Imana nayo yashatse gusoroma imbuto ntago yakohereza umuntu utazi kuvuga udidimanga oya ihagurutse umuntu uzi kuvuga kuburyo kuvuga ukagira ngo murarara ariko Imana ishimwe mujye mureka bavuga bavuge ndagira ngo aka kantu kumva ugatsindagireho iyo bari kuvuga atari Imana yabohereje ngo riba ari ishuri nabyo Imana imanurwa no kuza kureba ibyo bavuga reka nkubwire nibavuga kutize ntuzarakare bavuga ngo niwize ujye urakare ubundi se warize abize bageze mu Bushinwa no mu Buhinde abandi barangije ubu ufite angahe nibavuga ngo ntacyo uzimarira ujye urakare Yesu atagize icyo akumarira ubundi hari icyo wakwimarira tubwizanye Imana rero ijya imanurwa no kureba ibyo bavuga Zaburi 12 ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro kubwo gusuhuza umutima k'umukene none ahandahaguruka ndashyira mu mahoro w'abacurira iki ingo sikari abantu bicara muri salo utanahari bagafata umwanya wo kukuganira bagacura n'ingoni ubundi ingoni murazizi izo ngizo umuntu avuza mwicaranye ukaba utazumva Imana yo mu ijuru yarazumvishe ko bazi kuvuga Imana igihaguruka kavuga ngaho nari gutuma Mikayeli ariko si mutumi aho nari gutuma Gaburiyeli ariko si mutumi njye iteka ndimanuke hari igihe Imana imanuke kujya Imana imanuke Imana imanuke mu byawe Imana imanuke mu byawe abantu barahaguruka
biruka bakagira ibyo bakora bakananirwa, ariko nuke mu byawe. Umugabo wo guhamya ko Imana ijya imanurwa n'amagambo bavuze. Tipe yigeza nkubita umujugujugu, hariho abatipe bazi kuyirekura. Arawunsekura w'ijambo, ambaza Imana nkorera ndayiyoberwa. Hari igihe ubamo bakubaza Imana ukorera ukayiyoberwa. Kanaka ngakorera n'uko kamera ukayiyoberwa, kandi ambaza gutyo niriwe mbwiriza, nawe yicaye mu iteraniro. Ko mbwiriza hari n'umuririmbyi muri korali yabanaga na mugenzi we wancumbikiye. Ko mbwiriza nkabona aragira atyo, nkagira ngo yafashijwe, nawe ari gutegura amagambo aza kumbaza tugeze mu rugo. Abantu bafite imijugujugu. Tugeze mu rugo numva arambwiye ngo Teuje ngwino hano. Ndaza, arambwira ngo icara, ndicara. Arangije arambaza ngo ubundi uri umukozi w'Imana? Ndikanga, sinabwirizaga adahari, sinabonaga amegira atya. Arambwira ati oya subiza, kuva wagera ahangaha wari bwagura isabune mu mezi 3 maze ansanga sindayigura. Kuva wagera aha wari bwagura injerekani y'amazi, sanga ntayo ndagura. Kuva wagera ahangaha wari bwishyure, sanga seranye inzu ngo twishyure. Arambaza ngo uri umukozi w'Imana ko? Uzi ko yambajije neza nkayi, nanjye nkatangira kwibaza niba ariyo koko. Mu gitondo njya kubwiriza, ubundi se ikintu nari gukora niki? He kuzinduka njya mu kazi se nako ngira, njya kubwiriza. Nino hari na korali yari yanumiye nayo njya kuyibwiriza. Nijoro korali reze soza mu masaa 5 saa 6 kera, kandi gutakwa ari ugutarasa gufatiraho. Ubundi gutarasa ni ukugenda udafite iyo ugiye, nibyo byitwa gutarasa. Ese ugafata rinyu ukayitugenda. Ngeze mu rugo saa 7 z'ijoro ndakomanga, kandi nasanze ari kumva radio, ahita nayizima. Uzi gukomangira umuntu wisinzirije, ndiyo wakubita ikibe hejuru y'ibati ntiyakumva. Abantu bazi kwisinziriza. Narakomanze burinda bucya, mugenzi wawe undi wari waranzanye nawe yari yaraye muri korali. Burinda bucya atankinguriye. Ubwo si cyo bivuga ni mucyumva se ni ukwigende. Mitansoka ndigende. Subwo nta mujugujugu urimo ra. Yafata inzira ndigende. Na envelope nyine gushyiramo agapantaro n'agashati. Angira gukata umujyi nanone. Iyi Mana itagira isoni nayo ihita inyohereza kurambagiza. Imana yacu kugira ngo igire isoni. Kidatinya kukubwira ngo ndabikoze se kandi uri saki. Wejejwe. Ko nagiye kurambagiza nejejwe mu mutima no ku mufuka no ku miryango. Ahantu hose nejejwe n'akamvelope karimo imyenda yanjye. Nagiye kurambagiza n'urugo rwanjye rwose. Kandi nabwo nta kurambagiza, navuze ikinjyanye. Harambagiza uwifite. Nazo ubwa kwatsa nimero za telefoni wa muhizi. Niyo mpamvu yituvuga ikikujyanye si ibya sheri na shusho ndakuze. Remera ko tuzabana. Nawe ahitamo amasaha 2. Niyo namuhaye. Ngarukamo igisubizo. Ngarutse ahita mbwira ngo yego. Mwambitse impeta tubanye byatwaye amezi 2 n'iminsi 24. Mushumba ni ingaruka tuzaza.
umuntu wanyemeye n'ingaruka tuzaza. Umuntu wanyemeye nari narumye ngenda ukagira ngo ndaza imbere n'inyuma hose ari kimwe. None haleluya, ikomera amashyi. Nta shyari mufite, ikomera amashyi. None se reka mbabaza, umushoferi niyitwaza perimi, umumotari niyitwaza kasike, umufundi niyitwaza umwiko, umubaji yagenda nta rukeza afite. Ibi nanjye nibikoresha Imana yanjye. Haleluya. Ariko uzi kuvuga Yesu, haleluya, ko mwamushimye umpera amashyi rwose ko ntacyo bitwara. Ubusa urabona karuvati idafite aho ifata. Uzi ko umunsi njya kiko karuvati nabuzi ko narigwira mushumba ngwari n'ishati za size, ariko ugasanga mbese igipesi cyane mode niya wayigabanya. Sindabanye umuntu ugabanya ikora. Hariho mwaturangira ngo murangira abajene bameze nk'uko nanjye nari meze icyo gihe. Nawe abatayeri badukurikiye bazatubwira ko kugabanya amakora bibaho. Nawe ndabona barayigabanya, ariko ni sase n'ikeka nubwo bashyira kuri taye ikora rirakubwira ngo itonde we nta rugo ugira. None haleluya, ibaza rero muri ubwo buzima kubona umuntu unyemera. Dukora ubukwe, Imana yankoreye ubukwe, ibintu byose muzi bakodesha, njye nta na kimwe nakodesheje. Muzari icyo nagiraga. Umuntu yarambye ati mukozi mu wambabare nkazakwambika, ndakubabariye uzanyambika. Mukozi mu wambabare nkazadekora, ndakubabariye uzadekore. Mukozi mu wazagenze mu modoka yanjye, nutinda uzasanga badekoye iz'abandi. Irabakoresha baza bansaba imbabazi batanguranwa imigisha, ariko Imana yari izi ko nta kintu nifite. Nihuse rero nagira ngo mbabwire wa muntu wanaye umujugujugu akambaza Imana nkore. Ariko haleluya, tubareka bavuge. Imana igize ikabacecekesha, kavuga ati mutuze. Igihe mwabonaga ko adakorera Imana, ninjye yakoreraga kandi ibimenyetso ngibi. Kandi Imana iyo yaje ntiwirirwa wisobanura, ubwabo barabimenya bakaba bahamya. Amen. Reka azaze gusura umuhungu baririmbana muri karitsiye nakoreyemo aho ngaho. Aho Imana ijya n'abanyobora bagaca aho utuye kugira ngo babibone, bakahaca we kabayobora ko akabonye akazi, akaca atabishaka mugakubitana. Bageze imbere yaho ntuye, Imana ibona yuko bari butambuke yitigwisha imvura. Muzi Imana yacu gahunda igira yitigwisha imvura, iguye bugama ku rubaraza. Anibona ntibihagije, irabasunika. Muvuga ngo irabasunika, kutabivuze muvuga ngo irabasunika. Ibasunika ikoresheje amahuhwezi. Amahuhwezi uko abasatira bakajya binjira mu mvura. Rero umuntu akomanga yinjira, akomanga agira gute? Kandi reka mbabwire, muri salo niyo haba hicayemo abagabo batanu, ntago wayoberwa nyirurugo. Nyirurugo aba yicaye uko abyumva. Ubwo wayoberwa nyirurugo koko. Basanze ari iwanjye binjiye, bagiye gusubira inyuma. Nibuka ko birivuga ngo muzajye mubagaruza umwuka w'ubugwaneza. Mbaha karibu, ndabicaza, mamagara madamu mu cyumba, ngwino usuhuza abashyitsi. Araza arabasuhuza,
atangira kubasengera, nimwe tubasengere uko abasengera nanjye basengera, ariko nkajya ndeba mbese uzi ko umuntu abura uko yifata we, zubwo wagiye uvuga amakera umunsi yazakubyukana Yesu amugarutseho wabigenza. Amaze kubasengera mutabaza madamu ngo sheri imbaburira cyaka, nari mbizi kiri kwaka ariko nkumva ndi bugende nkora utuntu tujeste tumwereka ya Mana nakore, ahita ambwira ngira cyaka mutware. Ndavuga ati sawa, nakamutware kagiye, najya nkuramo sede nahagurutse. Mpamya neza ko uwo munsi yavuye aho amenya Imana nakoreraga. Reka nsoreze aha mubwira ngo humura, igihe urimo cy'imijugujugu Imana irimo irabireba. Umujugujugu yaba urugo ntibinkundira ngo nkomeze, ariko umujugujugu yakubera umugabo. Nukuri pe yakubera umugabo kandi mwarasezeranye. Indahiro wasomye n'abandi barizo basomye babayeho neza, ariko urugo rwe rukakubera umujugujugu. Uzi ko ashobora kuva mu rugo kwita papa Rudomo cyangwa mama Clement akagaruka avuga ngo Suza wamugira utese, umva kwise Suza. Mudama akava mu rugo kwita papa kwita dadi, yagera Nyabugogo ukagira ngo ari imiravumba, yagaruka ukumva aravuze ngo Filipo we wabigira. Tegereza nyine uwo mujugujugu nyine. Ubwo twakwinjiramo nkagenda nkubwira ukuntu buri kintu cyose umwana wabyeyi yakubera umujugujugu. Kajya ku ishuri kwita papa akagaruka avuga ngo musaza Yes vie salama vie wakuri iki, umukomyera krete ni mageragere. Teganye n'umujugujugu ubone. Ahubwo mbere yuko dusenga itegereza umuntu kwegereye, ndakubwira icyo umubwira, banza umurebe ati ntacyo bitwaye. Mumbarize ngo umujugujugu kumereye ute? Imijugujugu ikumereye ute? Imijugujugu ishobora guturuka mu bo musengana muririmbana. Umujugujugu ushobora kuba wo mu gipangu ukodeshamo, kandi urasabwa kwera izo mbuto. Mwe ntago mubyumva, mbanza mwese Imana yarabahaye amazu, ariko umuntu witwa Nyirinzu muramuzi? Umuntu witwa Nyirinzu muramuzi? Nyirinzu uha amafaranga saa 12 za mu gitondo ntakubwire ngo urakoze, ahubwo ugashaka ikiganiro yaherekereje. Akomana ndagushimira. Anishimye. Abantu badafite amazu ndabasengeye Imana ibaha amazu. Bana wowe umpaye inzu muri iki gihugu, sengera abagihura na Nyirinzu Imana ibaha amazu. Nukuri Imana impaye inzu. Hari umugabo hariya kuri kamera hano ye murayibona iyo nzu. Imana impaye inzu, nukuri kw'Imana impaye inzu. Ntabwo ubuhamya bwawe ndabona uko mbutanga uhereye muri, kuko hari ibyo ubura kuvugamo, ariko hari umunsi wo kubutanga. Gusa reka mbivuge ngo Imana impaye iki? Jambo Imana ivuga ngo rihere, ndi umugabo wo kubiha, ntuzibaze inzira bizaca.
nahuye n'imijugujugu yo gukodesha. Neno kuri bariya twebwe tudakodesha igipangu cyawe, ugasanga mu gipangu harimo imiryango 5-6. Nyiri inzu yo yinjiye mu gipangu, umuryango ajaga naho bahita bamenya kutarishyura inzu. Neno abandi bose muri iyo miryango, buri muntu ahagarara ukabyo ategereje kureba uko bagusoho. Bibutse neza ko iyo ubana na nyiri igipangu, muri icyo gipangu hari ibiryo utateka. N'uwaguha inyama ubwo se waziteka umaze amezi 2 utishyura inzu? Hari ibiryo uba utemerewe guteka. Imana ibampera amazu mu izina rya Yesu. Soza yavuze ngo nimuguma muri nge nanjye nkaguma muri mwe, nibwo mubasha kwera imbuto nyinshi. Nubwo imijugujugu yaba myinshi, ariko nuguma muri Yesu, Yesu akaguma muri we, izo mbuto uzazera mu izina rya Yesu. Uw'imijugujugu imereye nabi niriwe ndondora muri iri teraniro, naho tubwire Data wa twese aba ari udushoboza kwera imbuto mu izina rya Yesu. Imana ibampera umugisha. Mwihagurukire dusenge. Umuntu wese wumva wabwira Data ngo shoboza kwera imbuto, kandi mushumbura dusengera, ihangane wigire hino, uzudutwara imbere y'Imana, utubwirire Imana ngo Mana dushoboze kwera imbuto, kuko ndabona izi mbuto bigoye kuzera. Ningaruka nzabaha ubuhamya uwo munsi. Muyobozi, uwo munsi nzatanga niyo mbutanga uwanyemeye yicaye hariya, mba numva byuzuye. Hakubwira kuntu nacomaga jisho, murakizi. Ariko uyu mudamu wanyemeye mwamutunze ibiganza kwa Imana imuhe umugisha. Eragura mugeraho. Kandi waba umaze gucoma ngo ugende nka Babiloni, ugomba kwita ufata bawusi yawe. Nibikinkundira shaka Imana wankijije akakaguru ko meze tufata bawusi. Kandi no kumariga nago watanga chance ukubonye, ari uburyo utangamo chance tukakubonamo Babiloni. Wagiye kwirigara kureba umupusha yapange ganje kumitis. Nige tweta tuba iyo bakuyotsera batabata ebana abazungu bateyemo ma. Abazungu bamenya ari abakise ni letanyi. None wa bouncing agasiga agenda nk'umukozi w'Imana. Niyo yonyine ihindura amateka. Nzababwira ubuhamya bw'inzara buryo umuntu asonza. Kandi iyo umuntu yashonje ntiyava ku ruhimba atavuze ibiryo. Urumva n'ubu ndabivuze. Nzababwira ubuhamya bwo kwambara ubusa. Ubu nambaye ipantaro nawe n'umugabo upima ibiro 94, njye mfite 47. Nta mukandara ugukura kano gaprote sentire naka, ugambiriza utugozi tw'imifuka. Urumva imikandara ntawe. Ipantaro itiba jipe kirote, niyo igenda kigenda kizinga. Nzaba ubuhamya bw'akuntu nakataguye umujyi, mvuga ubutumwa n'amaguru b'inzira za panya zose ndasize. None ubu nanjye naparitse hano. Imana ihindura amateka. Tubwire Kristo dushoboze kwera imbuto. Karibu mushumba, senga Imana. Imana ishoboza abagabo kwera imbuto. Imana ishoboza ababyeyi kwera imbuto. Imana ishoboza urubyiruko kwera imbuto. Imana ishoboza ababyeyi barera abandi kwera imbuto. Imana ishoboza kwera imbuto mu bo duturanye. Imana ishoboza kwera imbuto
dushoboze kwera imbuto dukorera. Mana dushoboze kwera imbuto. Mana dushoboze. Mana dushoboze. Bazatumenyera ku mbuto. Byacu tuzabibona kubera imbuto. Byacu tuzabirindisha imbuto. Mana Data wa twese, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Uvugane natwe muri iri teraniro. Icyo dukeneye hari imbuto. Ikibazo si ibyo wavuze, ikibazo si ibyo wadusezeranije, ikibazo si umugambi wawe kuri twe, ahubwo ukeneye ko twera imbuto. Nyemerera aba bose tuganire ijambo, umwuka wera byaguye mu mitima yabo, dushoboze kwera imbuto mu izina rya Yesu Kristo. Amen.